Umwami Yesu icyubahiro ni cyawe. Turagushimiye, turaguhimbaje. Urera, urakiranuka, uri Imana yacu, uri ubuzima bwacu, uri amahoro yacu. Icyubahiro n'amashimwe no gukomera no guhimbazwa byose ni byawe. Umwami Imana turagushimiye kuri Imana idakendwa ngo yibagirwe imirimo. Uri Imana ireba, uri Imana yumva kandi uri Imana yibuka. Uyu mwanya rero tuguha ikaze ngo uzubane natwe muri amateraniro. Ibyo dukora byose n'ibyo tuvuga byose biyoborwa n'Umwuka Wera. Urakoze kuri Imana, igira neza icyo yonekeye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nashimwe cyane boko bw'Imana. Imana ibahe umugisha. Turashima Imana mu bihe nk'ibi ko ikomeje kutwigaragariza, ikomeje kutwiyereka, ikomeje kutubera Imana. Ibihe biragorana, ibihe birasimburana, ibihe bibi biraza, ibihe byiza bikaza, nta bihe bihoraho. Ibihe byiza bibaho n'ibihe bibi bibaho. Ariko mu bihe nk'ibi uko byasa kose turahagarara bamenya Imana tugashima Imana. Yesu nashimwe cyane. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana. Reka dusome mu gitabo cya Esther duhereye ku gice cyaho cya kabiri n'umurongo waho wa 21. Biravuga ngo Morodekayi ahishura inama z'abagambanira umwami. Muri iyo minsi ubwo Morodekayi yajyaga yicara ku irembo ry'ubwami, abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga urugi, Bigitani na Tereshi, bararakara bashaka kwica umwami Ahasuwerusi. Imigambi yabo imengwa na Morodekayi, nawe abibwira umwamikazi Esteri. Esteri ahera ko abimubwirira umwami. Barabigenzura basanga ariko biri. Abo bombi babamanika ku giti, maze ibyo byandikira imbere y'umwami mu gitabo cy'ubucurabwenge. Igice cya gatatu. Hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi akoza Hamani mwene Hamedati umwagagi, amugira umutware mukuru, intebe ye ayiha icyubahiro, ayirutisha iz'abatware bose bahakanywe. Abagaragu b'umwami bose babaga bari ku irembo baramupfukamiraga bakamuramya, kuko umwami ariko yari yarategetse. Ariko Morodekayi we ntiyamupfukamiraga ngo muramye. Bukeye abagaragu b'umwami bari ku irembo ry'ubwami babaza Morodekayi bati, niki gituma ucumura ku itegeko ry'umwami? Bakomeza kumuhana uko bukeye atabyumviye, babiregera Hamani ngo barebe ko yemera ibya Morodekayi, kuko yari yireguye ko ari Umuyuda. Hamani abonye yuko Morodekayi atamupfukamiye ngo amuramye ararakara cyane. Abona yuko gufata Morodekayi wenyine ari ntacyo bimaze, kuko bari bamubwiye ubwoko bwa Morodekayi. Nicyo cyatumye Hamani ashaka uburyo bwo kurimbura Abayuda bose bari mu gihugu cya Ahasuwerusi cyose ari bo bwoko bwa Morodekayi. Katube duhagaze hano, tubaza gukomeza dusome tugenda twiga. Yesu nashimwe cyane. Ahangaha dusomye muri iki gitabo cya Esteri, twasanze inkuru harimo havugwamo cyane cyane amazina y'abantu atatu. Harimo umwami Ahasuwerusi, harimo Morodekayi, harimo na Hamani. Yesu nashimwe cyane. Tubonye ko ku gice cya kabiri murongo 21 hari abantu babaga ibwami bari abarinzi b'umwami bagambanye bashaka kwica umwami. Noneho uyu witwa Morodekayi izo nkuru arazimenya, azibwira umugore w'umwami Esteri. Noneho Esteri nawe abibwira umwami ngo babigenzuye basanga ari byo, hanyuma abo bantu baricwa. Ariko ngo hanyuma y'ibyo umwami aza gufata uwitwaga Hamani aramukuza, aramuzamura, amuha intebe y'icyubahiro, ku buryo aha iyo yacagaho ku irembo yinjira ibwami abantu bose abanizi babaga bari babonaga Hamani barapfukamaga bakamuramya, ni ku itegeko ryari rimeze. Noneho uwitwa Morodekayi we ntiyapfukame. Abandi bagenzi ba Morodekayi barambwira bati, kuki urimo kwica itegeko ry'umwami? Kubera iki Hamani aza ntupfukame ngo umuramye? Nawe ngo yiregura ababwira yuko ari Umuyuda. Naho igihe babibwiye Hamani, Hamani nawe araza. Ahageze nawe arabigenzura, kuko asanga Morodekayi ntagamupfukamira. Ngo Hamani ararakara.
kuko yaramaze kumenya ubwoko bwa Morodekayi, yaramaze kumenya aho Morodekayi akomoka. Arangije aravuga ngo ndashaka sindi bufate Morodekayi wenyine, aho gashaka kwica ubwoko bw'iwabo bwose. Ahangaha rero mfite ikibazo, kibazo ngo ese kw'ikibazo ugifitanye na Morodekayi? Hamani, ikibazo ufite nuko Morodekayi atagupfukamye. Ese abayuda bose aho bari muri mu bwami bwa Ahasuwerusi aho yategekaga intara 127, abantu bose batuye muri icyo gihugu, ko bose Hamani utabageze imbere ngo bange gupfukamira, niba ikibazo gifitanye na Morodekayi abandi bashaka iki? Yesu nashimwe cyane. Niba ikibazo ugifitanye n'umuntu umwe, abandi barazira iki? Muri iki gitabo cya Esteri ni ahantu gifitiye gifitemo umwihariko wacyo. Ni igitabo usoma ntusangemo inkuru z'umuhanuzi, ntusangemo inkuru z'umutambyi, ntiwumva ahantu bakubwira ngo ijwi ry'Imana ryaje riravuga nta muhanuzi nta mutambyi. Ni igitabo gikomeye cyane, cyangwa se twavuga ko gihe gifitemo umwihariko wacyo. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri iri jambo. Rivuga ngo ihari imirimo, uko byamera kose imirimo yakozwe izibukwa. Yesu nashimwe cyane. Wowe murokore aho waba uri hose, ubuzima waba ucamo bwose, imirimo wakoze izibukwa. Torero ry'Imana, imirimo itorero ryakoze izibukwa, uko byamera kose izibukwa. Reka turebe bano bagabo babiri bombi. Uyu nguyu Morodekayi wanga gupfukama, na Hamani ushaka kwica bene wabo wa Morodekayi wose arabahuriye. Ntabwo ntekereza ko impamvu Hamani yafashe icyemezo cyo kuvuga ngo bafate Abayuda bose bari mu ntara 127 abice, ntabwo impamvu ntekereza yuko ikomoka kuri uku kuvuga ngo Morodekayi ntabwo yamupfukamye. Yesu nashimwe cyane. Ko niba ugiranye ikibazo nanjye bene wacu bandi bashaka iki? Ko ibyo ndimo gukora si bo bantu nyungu mbikore, nta nubwo bari banabizi ko ntabikora. Abandi bo barazira iki? Ikibazo reka kibe hagati yanjye nawe, kuko ari twe tugifitanye, ariko abandi bihorere. Uyu amakimbirane ya Hamani na Morodekayi yarashoye imizi mu myaka myinshi cyane ishobora kuba ngira ngo yarenga n'igihumbi cyangwa 2000. Uyu nguyu Hamani akomoka he? Ese Morodekayi we akomoka he? Aya makimbirane yabo ni amakimbirane ashoye imizi akomoka ahantu kure cyane. Hamani akomoka mu bwoko bw'Abamereki. Abamereki ni abantu bakomoka mu gisekuru cyo kwa Esawu. Morodekayi akomoka mu Isirayeli, ni umuyuda ukomoka mu bwoko bwo kwa Benjamini. Noneho nawe akomoka mu gisekuru cyo kwa Yakobo. Muribuka Yakobo na Esawu, amakimbirane bagiranye bakiri abana. Igihe Yakobo yatwaye umugisha wa Esawu, igihe Esawu yamuhize ajya kumwica, igihe iwabo bamuhungishije bakamutwara kwa Labani akabayo, agashakirayo umugore akabyarira y'abana akazongera akagaruka, agarutse iwabo i Kanani babaye nk'aho biyunze na Esawu. Ako mu by'ukuri iyo ubikurikiranye usanga habaye kwiyunga kudafite ireme, kubera ko n'ubundi amakimbirane agaragara yuko yakomeje. Yesu nashimwe cyane. Mu gihe abakomoka kuri Yakobo baje kugaruka batura i Kanani, igihe cyaje kugera mu gihe cya Yakobo nanone baza kwimuka bava i Kanani bajya muri Egiputa. Bagiye muri Egiputa bamazeyo imyaka 430, hanyuma baza kongera kandi baragaruka. Igihe bari barimo bagaruka bayaze mu gihugu cy'amasezerano, n'ubundi bongeye gusubira muri Kanani wabo, bari mu nzira barimo baza bamaze kwambuka inyanja itukura, bageze mu butayu, bageze ahitwa Refedimu, bahasanze ubwoko bwitwa Abamereki. Yesu nashimwe cyane. Mu kuva igice cyabo cya 17 niho dusanga iyi nkuru.
barahageze abamereki banga kubaca babiminzira mwibuke igihe bagiye kuva muri Egiputa n'Imana yajibwira Mose ngo numvise gutaka kubwoko bwanjye nabonye umubabaro wabo ngo manuwe no kubatabara Yesu nashimwe cyane Imana ikora ibitangaza 10 kugira ngo Farawo yemere amaze kwemera abarekuye baje ari ubwoko bwinshi baje ari abantu benshi bazanye imitungo yabo bazanye ndetse Imana yarabwiye ko bagenda bakaza n'ibindi by'igiciro bakuye mu bantu b'abanyamisiri Yesu nashimwe cyane icyo gihe nubango rwabaye urugendo rwatangiwe n'Imana rwabaye urugendo Imana yateguye ku giti cyayo aho bahagurukaga n'Imana yahabakuye aho bari bagiye n'Imana ari habajyanye igihe baje bageze mu butayu abamereki barabitambika banga kubacaho babimye inzira batangira kubarwanya ahangaha igihe batangiye kubarwanya nicyo gihe Mose yabwiye Yeshua arambwira ngo Yeshua wowe genda ufate ingabo ugende ibyo ku rugamba kurwana ngo nanjye ngiye kuzamuka umusozi nitwaje ko ni Imana ngiye gusenga biravuga ngo Mose yazamuraga amaboko arimo asenga abisiraheli bakanesha yamanura amaboko abamereki bakanesha nuba ngo gutsinda kwabo byavanaga n'aho amaboko ya Mose ari iyo Mose yabaga azamuye amaboko abisiraheli baraneshaga amaboko ye yaruha ayamanuye noneho abamereki bakanesha abisiraheli arangije ngo Aaron na Huri bamufata amaboko bombi nabo ubwabo bagezeho bararuha bamaze kuruha baza kwiga indi strategy yo gufata amabuye bayashyiraho impande zombi batega Mose amaboko Yesu nashimwe cyane muri icyo gihe ngo bararwana ngo noneho Yeshua atsinda urugamba ku gice cyaho cya 14 Imana ibwira Mose irambwira ngo Mose ngo fata igitabo wandike ngo ibi ngibi kuko ngo ndashaka kuzarimbura abamereki ntibazongere kumvikana ku isi hose Yesu nashimwe cyane aho ngaho ku gice nanone ku murongo wa 15 mu gice cya 17 cyo kuva nibwo bubatse igicaniro ngo bakita Yehova Nisi biba ngo Imana ni ibendera ryo kunesha Imana ni ibendera ryo kunesha kwacu Yesu nashimwe cyane abamereki uhereye icyo gihe rero nubwo ngo nubundi ayo makimbirane yarahari Imana iravuga ngo ndashaka kuzarimbura aba bantu icyo Imana yabahoraga ni iki nuko bari barimo bitambika imbere y'umugambi w'Imana bari barimo bahagarara imbere y'itorero Imana ihamagaye icishe mu butayu bari barimo bahagarara imbere y'ubwoko bw'Imana ikuye muri Misiri imitwara mu gihugu cy'amasezerano igihe cyose aho yo kwitambika imbere y'umugambi w'Imana ugirana ikibazo n'Imana si urwangano ugirana n'umuntu urimo witambika imbere ahubwo n'urwangano ugiranye n'Imana ko Mose siyo wihaye mission yo guhagurutsa ubwoko bw'Imana ngo bukure muri Egiputa abutware ikanani ntabwo abisirayeli ubwabo bari bihagurukije ko iyo myaka 400 bamaze yirenga iyo baza kuba bafite ububasha bwo kwihagurutsa baba barizanye n'undi iyo myaka itari yagera igihe cyose Yosefu yamaze gupfa na Farawo wari ubazi wagiraga neza amaze kuvaho igihe himye undi mwami akaza akabanga agatangira kubatoteza baba baribwiye ubwabo bakaza rero n'Imana yagennye igihe bazahagurukira n'Imana yashyizeho itariki yo guhaguruka n'Imana yabahaye umuyobozi n'Imana yabaciriyeho inzira ibageze mu nzira rero abamereki barabitambika baravuga ngo ntabwo murenga ahangaha muri icyo gihe cyo kubitambika rero niho Imana yavugiye ngo kubera ibi ngibi abamereki bakoze ngo jyewe ndirahiye nk'Imana ntabwo bazongera kumvikana ku isi nzahanagura ubu bwoko ku isi ntibuzongera kumvikana Yesu nashimwe cyane wambaza ngo ese byagenze gute muri icyo gihe nanone abisirayeli bo baje kubonesha barakomeza baragenda bagira mu gihugu cy'amasezerano baratura bamara imyaka myinshi mu gihe cy'abacamanza tugeze nanone muri Samweli wa mbere igice cyaho cya 15 turahasanga umugabo witwa Sawuli umwami wa Isirayeli wa mbere amaze kwima ingoma ku myaka ye ibiri imyaka ibiri yamaze ari umwami ku mwaka wa mbere umwaka wa kabiri Imana imuha mission irambwira ngo ba bantu narahiye ko nzamaraho ba bantu bitambitse imbere y'umugambi wanjye ba bantu batambamiye ubwoko bwanjye ba bantu baruhije abisirayeli mu butayu ba bandi navuze yuko ba bandi twarwanaga nabo cyagiye Mose yari ku musozi cyagiye Yoshua yari ku rugamba abo navuze ngo ntibazongera kumvikana ku isi barongiye bariyegeranya bamaze kongera ku bwoko bukomeye noneho Imana ibwira Samweli ngo genda umbwirire Sawuli agenda ajye gutsemba abamereki ngo kandi abatsembe bose ntasige numwe
abamareho bose n'amatungo yabo n'inka zabo n'indingamiya n'indogobe buri kintu cyose ntihagire umuntu n'umwe asiga ntihagire n'ikintu kimwe gisiga. Samweli abibwira Sawuli, Sawuli nawe ategura urugamba aragenda. Ngo agezeyo arwana n'Abamaleki arabica benshi, ngo ariko arangije agera mu nka zabo atoranyamo inka zibyibushye nziza arazizana. Bafata bagenda bafata mu bwoko bwose buri bintu byose babonye byiza barabizana. Bari bafite umwami cyo yitwaga Agagi, arangije afata umwami wa Agagi yanga kumwica aramuzana muzana iwe. Igihe yamaze kubazana baraho ngaho, nanone ijwi rigaruka ku muhanuzi Samweli. Imana ibwira Samweli ngo Samweli, ngo nicujije icyatumye nimika Sawuli. Yesu nashimwe cyane. Ngo kubera yuko ngo yanze kunyoboka, Bibiliya ikoresheje muri ngo yanze kunyoboka, ibyo namubwiye gukora ntabwo ari byo yakoze, ahubwo arimo aragenda agakora ibyo yibwiye. Jyewe ibyo namubwiye gukora ntabwo yabikoze. Samweli arahaguruka araza, ageze kwa Sawuli aramaze ngo Sawuli, niki cyabaye hano? Niki cyabaye ko ndimo numva gutamatama, ndumva inka zabira, ndumva intama zirimo zitamatama, ibyo ndimo kumva amatwi yanjye ni biki? Sawuli aramubwira ngo izo ngizo ngo ni inka ngo abantu barokoye bakuye mu Bamaleki ngo bazinye inka zibyibushye nziza ngo zo kujya gutambira Uwiteka. Samweli aramubwira ngo ibyo ni byo Imana yari yakubwiye? Niwe yamubwira ijambo rivuga ngo ngwerega kumvira biruta ibitambo. Yesu nashimwe cyane. Bana ngo kumvira biruta ibitambo. Icyo Imana yashakaga nuko usoza umugambi wayo. Icyo Imana yagutumye si ugushaka ibitambo byo kwitambira. Icyo Imana yagiye gukora nukujya gukora umugambi wayo. Nukujya kurimbura buriya bwoko kuko bwabangamiye ubwoko bw'Imana muri cyagiye. Nshuti yanjye, nagira nkubwire ngo ibikwitambika, ibikubangamira, ibyitambika imbere yawe, upfa kuri mu rugendo Imana yaguhamagariye kugendamo, ubyihorewe bitakazaho umwanya munini. Iyo si intambara yawe, iyo ni intambara y'Uwiteka. Yesu nashimwe cyane. Iyo si intambara yawe k'umuntu, iyo ni intambara y'Uwiteka. Ko iza kuba intambara yawe, wakabaye ari we witangirije urwo rugendo, si we watangiye urwo rugendo, si we watangiye uwo mushinga, si we watangiye urwo rugendo urimo, n'Imana yarutangiye. Ibyo birimo kwitambika imbere byihorere, n'Imana igiye guhangana nabyo. Yesu nashimwe cyane. Ngo arangije Samweli aramubwira ngo kumvira biruta ibitambo. Sawuli biramuyobera arabanga, ariko jyewe ngo ntabwo ari jye wabikoze, ngo ahubwo n'abantu. Jyewe iby'Imana yambwiye gukora nabikoze, ariko n'abantu. Ntabwo ari abantu babikoze, ni Sawuli wabikoze. Ko Imana ntabwo ari bo yari yabwiye ibyo wagiye gukora, yari yabwiye Sawuli. Aha niho n'ubusanzwe mu buzima bwinshi aho usanga abantu umuntu atangira iyo yakoze amakosa yagaragara ko ari amakosa yakoze, agatangira kuzana excuses z'abantu ngo jyewe kurusha ntabwo ari jyewe, ahubwo n'abantu babikoze. Njyewe nari nakoze ibi n'ibi, ariko urabona bariya, ariko abo bantu niwo bayobora. Ntabwo bavuga ngo abantu nyobora bakoze amakosa hanyuma njyewe sinyitiriye. Niba bakoze raporo nabo ukayisinya, uravuga gute ko atari wayikoze kandi hariho sinya yawe? Niba ari we bahaye delegation bujyanye na ryo gukora ibintu, uravuga ko ari abandi babikoze gute kandi ari we wari wahawe icyizere cyo kujyana nabo bawe? Nuba ngo Sawuli yarimo ashaka kwizana kugaragaza impamvu z'uko atari wakoze amakosa, amakosa yakozwe n'abantu, ariko ntabwo ari abantu Imana yari yabwiye. Imana yarabwiye Sawuli. Yesu nashimwe cyane. Bimaze kumuyobera Samweli, Sawuli aracanganyikirwa. Igihe Samweli akiraho n'umujinya mwinshi arabanga ibyo n'ibiki? Umwami wabo yari ahari Agagi, arabanga ni mugene mumuzanire. Bazana Agagi, Samweli aramwica. Amaze kumwica Samweli arakubanuka. Igihe Samweli arimo kubanuka agenda, Sawuli afata umwenda warawukurura. Awukuruye biraba ngo ikinyita cy'umwenda wa Samweli kiracika. Kimaze gucika, Samweli arahindukira abwira Sawuli ngo ukuciye uyu mwenda niko Imana iguciye ku ngoma. Nawe ibaza ibintu kugereranya umwenda n'ingoma. Araba ngo uyu mwenda wanyu ucitse, si umwenda nari nambaye ucitse, ahubwo niwe Sawuli ucitse ku ngoma. Bwoko bw'Imana. Ndayamwira ngo buriya mu buzima iyi si turimo, ubuzima tubayemo, uko tugenda, tujye twitwararika twumve ijwi ry'Imana cyane kuruta kumva ibindi. Aramubwira ngo jyewe ntacyo bintwaye. Kuko n'ubundi Samweli yakomezaga kwinginga Imana yingingira Sawuli. Nibwo Imana yabwiye Samweli ngo ariko Samweli uzaherera he kwingingira Sawuli? Sawuli ntashobotse. Sawuli ntahinduka. Sawuli yumbwiye si ibyo akora. Muri iyo myaka ibiri gusa nibwo Sawuli yakoze ibintu bizima. Indi myaka 38 yayimaze akora ibintu bihabanye n'ubushake bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Abo ngaba Abamaleki niho muzi wo kwa Hamani niho yakomokaga.
niho yakomokagaho ngaho noneho baje muri icyo gihe bari abisirayeli bari barahunze igihugu cyabo hari haraza umwami wewe w'i Babuloni araza barasenya isirayeli barahasenyagura abantu barahunga baratatana bajya mu bihugu bitandukanye muri iki gihe rero abari baratataniye muri izi ntara 127 zayoborwaga n'umwami Ahasuwerusi na Morodekayi niho yabaga Morodekayi na Esteri niho babaga Morodekayi uyu nguyu yari ibwami nanyina yari ibwami ariko ntabwo yari ahari nk'umuntu uciriritse nawe yari umuntu ukomeye ko yari umuntu ushinzwe ubutasi ibwami niyo mpamvu twabonye ko umuntu ahishuye amakuru yuko hari abantu benda kuza kwica umwami kandi babigenzura bagasanga nibyo yari ari mu nzego z'ubutasi ibwami yari umurinzi ibwami ni nk'uko uyu munsi twavuga ngo abantu barinda ba perezida babara n'abakomando bakomeye cyane noneho hirya yo kurinda hakiyongeraho guhabwa akazi ko kuba intelligence nubwo ngo umuntu ushinzwe intelligence ya Republican Guard cyangwa se yo kuri y'abami cyangwa y'aba perezida aba ari umuntu ukomeye cyane rero aha yabaga yari umuntu ukomeye na byamuhesheje n'amahirwe yo kumenya amakuru ari ibwami igihe umwami yaje baje kwirukana umugore witwaga Vashiti niwe yakuye amakuru aragendaza n'umwana w'iwabo witwaga Esther Yesu nashimwe cyane none aya macimbirana ya Morodekayi na Hamani ntago impamvu yo kurimbura Abayuda yayitekereje kubera ko Morodekayi atamupfukamiye ahubwo Hamani yaravuze ngo noneho amateka numvishije amateka y'iwacu numvishije ay'ibisekuru by'iwacu bagiye bapfa kubera abangabo kwa Morodekayi uyu munsi nanjye ndamubonye nicyo kiri mu mukuru w'amaboko yanjye umwanya mfite hano mu bwami bwa Ahasuwerusi icyo nsabye cyose kirabo icyo ntegetse cyose baragikora umwami yaranzamuye umwami yampaye ijambo ibyo mubwiye arabikora ibyo mutegetse arabikora ibyo musabye arabyumva ngiye gukora dosiye ku buryo nta muntu witwa umuyuda wongera kumvikana muri iki gihugu Yesu nashimwe cyane hari gihe uwo nibintu wakureba ukuntu biteguye neza wareba n'ubitegura ukavuga ati ibintu birashoboka nge nta mbaraga mfite zahangana n'uyu nguyu nta n'ahantu mfite nta buvugizi mfite bwarenze ahangaha ibi bintu birashoboka uyu muntu ibintu agiye gukora birashoboka ariko nagira ngo mbabwire ngo hirya y'abakomeye hari abakomeye kurutaho Yesu nashimwe cyane Morodekayi arabireba aravuga ati uyu mugabo ibi bintu agiye gutegura yarabanje aravuga ngo kuki utapfukama habwo gihe ntabwo mpfukama gihe ndi umuyuda twebwe abayuda itegeko ry'iwacu n'umuco w'iwacu ntabwo twemerewe gupfukama imbere y'umuntu ntabwo twemerewe gupfukama imbere y'ibigirwamana ko itwe twemerewe gupfukama dusenga gusa nubwo ngo hatari imana sinapfukama iyo hari imana ndapfukama iyo hatari imana simpfukama ayo ni amategeko y'iwacu araba ngo aya amategeko y'iwanyu yego giye kuzakwereka ngo aragendera avuga ngo ntacyo byaba bimaze kwica uyu nguyu umwe wenyine ngo ahubwo byaba byiza ni ukwica na bene wabo bose aho bari hose ngo Hamani aragenda abwira umwami arambwira ngo nyagasani ngo muri ibihugu byawe uyobora ngo hari abantu bahari bahanyanyage bahatataniye usate n'utuntu twari aho abagira batoya bita utuntu n'utuntu turi aho twagiye duhunga tunyanyagiye muri ibihugu byawe ntibumvira amategeko yawe umuco wabo ntuhuye n'iwacu ntacyo na kimwe cyawe bemera ngo njyewe ndabona kubagira mu bwami bwawe ntacyo byunguye ngo icyaba cyiza nuko wansinyira yuko abantu twabica bagashiraho ati niba ari n'ibiguzi genda bitanga umwami arambwira ngo Hamani ukuntu nkwizera n'ukuntu nkuzi n'ibiguzi byawe ntabyo nkeneye ahubwo zana musinyire mugende mu bice Hamani arabyina akagaruka agaca kuri Morodekayi aho yicaye akamureba harya ngo ntabwo wapfukama okay tuzabireba harya ngo buriya ntabwo wapfukama uretse Imana gusa tu yewe ntabwo wapfukamira ko si ndi Imana nawe wati ntabwo nagupfukamira ko nturi Imana gene nemere gupfukama senga gusa Hamani aragenda arategura akora mapping amenya umubare w'abayuda aho bari hose mu ntara 127 amenya umubare wabo amenya amazu batuyemo amenya imidugudu barimo amenya buri bantu bose arangije amaze kumenya aho batuye amaze kumenya aho bari yamaze gukora census azi umubare wabo azi naho batuye
ashyiraho strategy yuko umunsi umwe buzacya batakiriho. Mordekayi yarabyumva, amaze kubyumva birabwira ngo arababara cyane, ashishimira imyambaro ye ariruka ajya mu mujyi ararira cyane, ahubwo ati ibintu bizumvikana he, ibintu bishoboka bite, ubu turazira iki, twacumiye iki kuma? Ngo amakuru aragenda agera kwa Esteri. Ageze kwa Esteri, Esteri abwira aravuga ngo jyewe n'abo mu nzi wacu tugiye kwiyiriza ubusa, ngo namwe ariko mubikora, hanyuma ku munsi wa gatatu nzajya kureba umwami. Muri icyo gihe cyo gusenga Imana, muri icyo gihe abayuda bari barimo barira, bari barimo bababaye, umwami kazi yirije ubusa arimo asenga, Hamani yari arimo ategura. Mu gihe cyo gutegura kwa Hamani, hari hariho kurira kw'abayuda no gusenga kwabo. Yesu nashimwe cyane. Ni ibintu bigoranye kumva ko umuntu ufite ububasha yahawe n'umwami, yasinyiwe urupapuro rumwemerera kugenda, rumwemerera kwica abo bantu, ububasha bwose mu maboko ye, ubushobozi bwose bufite buri buze guhindurwa n'imbaraga zitagaragara. Imbaraga zigaragara umuntu agiye gukoresha, abasirikare afite, intwara afite, n'abandi bari hano barimo gukoresha intwaro itagaragara, ariyo marira n'amasengesho. Amarira n'amasengesho n'intwaro za Hamani byari ubabonye ku maso, ubona bameze nk'abasazi. Toro ry'Imana, ndagira umbwire ngo hari igihe isi uko ubuzima bw'esitaye cyangwa se ubuzima uko tubayeho, hari ibintu bigaragara n'amaso biteye ubwoba wumva utabasha no guhangana nabyo. Hari inyamaswa z'inkazi zikureba, hari intwaro za ruturo zikureba, hari ibintu bikomeye bikureba. Ariko nagira umbwire ngo hari intwaro dufite, haleluya, hari intwaro dufite, hari imbaraga dufite zitagaragara mu maso ariko zirakora, nshuti yanjye. Ntabwo kurwana kwacu, imbaraga zacu ntabwo zigaragara. Aya maso y'umubiri ntazibona, ariko amaso y'umwuka arazireba. Izi ntwaro zacu zirahari. Muri iyo minsi, igihe abandi bateguraga kwica, igihe babaruraga abantu, igihe bateguraga bazabica, abandi bari bumwe basenga Imana. Ku munsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu. Ngo ku munsi wa gatatu, umwamikazi Esteri aragenda ajya guhura n'umwami. Aramwe ngo ndagushaka iwanjye mu nkera. Aramutumira umunsi wa mbere, aramutumira umunsi wa kabiri. Aranyamwe ngo kuko utambwira ikintu ushaka. Uwo munsi ntabwo umwami yarazi inkomoko ya Esteri. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo nongeye mbibutsa kandi kantu kamwe. Muri uko umwami witwa Sawuli aho yakomokaga. Sawuli ntabwo yakomokaga mu muryango wo kwa Yuda ibwami. Yakomokaga mu muryango wo kwa Benjamini. Nubwo ngo nanone muri cya gihe Sawuli babandi bapfuye cya gihe bishwe na Sawuli ukomoka kwa Benjamin. Uyu munsi Mordekayi uhanganye na Hamani harongeye hasa nkaho hagarutse nanone ubwo hagarutse Isirayeli, hagarutse Sawuli, hagarutse ingabo za Isirayeli zirongeye kandi zihuye n'ingabo z'Abamereki. Nubwo ngo uyu nguyu Hamani ahagarariye ziriya ngabo z'Abamereki, uyu Mordekayi nawe ahagarariye ingabo za Isirayeli. Noneho uyu munsi ku maso uko bigaragara nuko Mordekayi afite ububasha, afite ubushobozi hejuru y'ingabo za Isirayeli. Ndabwira ngo ibigaragara nk'ibishoboye ntabwo bishoboye ko dufite Imana ishoboye. Ibigaragara nk'ibidupeza, ibigaragara nk'ibiturusha imbaraga, ibigaragara nk'aho tutabicika, dufite Imana itagaragara kuri ayo maso yacu, ariko dufite Imana ibirenze. Imana yacu yakomeye ubwoko bw'Imana. Muri ako kanya igihe bari baraho ngaho, igihe basengaga, Hamani ubwo yashyushye arirwa ku mwana nijoro, kare yakagabo ndakica siko konyine. Niba ngo uyu Mordekayi bari bahanganye, Hamani we yari yamaze kujya muri mudu iyo kuza kwica, yari yamaze gutegura uburyo Mordekayi agomba gupfa butandukanye n'ubwo abandi bantu bari bupfa. Niba ngo abandi bagombaga kwica babasangaho bari bakabarasa bakabatemagura bakamaraho, naho Mordekayi uyu nguyu wabaye nyirabayazana y'ikibazo yari yamuteguriye gupfa, yateguye igiti cyo kuza kumubambaho. Ku gice cyaho cya gatanu umurongo wa cyenda bireba ngo Hamani ashinga igiti cyo kumanikaho Mordekayi. Niba yari yateguye igiti aragishinga iwe mu mbuga, aragisongoza, aravuga ngo uyu nguyu Mordekayi niwe uza, niwe uri buze gufungura umukoro we wo gupfa kw'Abayuda. Turaza kumufata tumushite kuri iki giti umanikeho, hanyuma igihe abandi bari buze ko barimo gupfa uyu araza kuba amanitse ahangaha. Ubwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo dufite Imana. Imana yacu ntisakuza. Imana yacu nti iyo wirukanka uri mu rwanya itorero igaragara nkaho idahari. Iyo Satani yirukanka nyitorero, mbabwize ukuri, Satani yahize itorero kuva kera.
Satani yahize abarokore kuva kera, ateza ibibazo bitandukanye, ateza intambara zitandukanye, ateza iterabwoba ritandukanye. Imana igaragara nk'idahari, Imana igaragara nk'icecetse, ariko igihe cyageze Imana irigaragaza. Yesu nashimwe cyane. Igihe cyageze Imana irigaragaza. Kuri ubwo buzima bwawe, yabwira ngo Hamani uwo ngo ubone, wirukankana ubuzima bwawe, washinze igiti cyo kumanikaho, wamaze gufatira imyanzuro. Hari Imana afite impamvu afite mu mutima we atabwiye abantu. Umunsi ziriya mpamvu zizamenyekana, kiriya giti yamanitse azakibambwaho. Ndagira ngo mbabwire ngo ubwoko bw'Imana mu byaha n'ubwo byaha byose ari bibi, ariko uzirinda icyaha cyo kugambana, uzirinda icyaha cyo guhemuka. Kubera yuko iyo ugiye kugambanira umuntu, ibinyoma wasize inyuma bikagaragara nk'ukuri, iyo babihambuye bagasanga imbere ari ibinyoma, cya giti wendaga kumubambaho ni wowe kibambwaho. Bya bindi bateganya ko biri buse kumubaho birahindukira bikaba kuri wowe. Ntabwo yari yigeze abwira umwami Ahasuwerusi impamvu ashaka kumara aba bantu, nyamara muri we impamvu ni amakimbirane yari afitanye nabo. Iyo mu bisekuru by'iwabo, iyo aza kuba yaragiye akabwira umwami ati aba uyu mugabo aransuzugura, uyu mugabo ntapfukama, iyo nciyeho ntagapfukama, kandi itegeko ryawe ribyemera, baba baramuhamagaye bakamuha igihano, bamuhana bakamuhana wenyine, bamwica bakamwica wenyine, bamubabarira bakamubabarira wenyine, yakwisobanura akisobanura nkawe kuko ni wari wakoze ayo makosa. Ariko ntabwo biba byarasabye ko babarura abantu bose batuye mu bihugu 127 ngo bose bapfire umunsi umwe, ko yari afite ukuri mu mutima yahishe ateretse umwanya. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo humura, hagarara, we tuza, wigira ubwoba, wikangwa n'ikinyoma cya Hamani, wikangwa na raporo za Hamani, wikangwa n'ibyo yasize yatwikiriye. Umunsi bazarebamo imbere bakamenya ukuri kwabyo, uwo munsi azarara agiye ku giti. Wikangwa n'akagambano ukorera, wikangwa n'inzangano, wikangwa no kubona buriya hari igihe umuntu aguhiga akaguhimbira ibyaha n'ibyo utakoze n'ibyo utigeze ukora kuva ubayeho, akavuga kubikora, akakwangisha abantu, agakora ibishoboka byose, akakwirukanisha ku kazi, akakunaniza. Ariko igihe iyo kigeze, iyo Imana yaje, ubwoko bw'Imana, ndabwira ngo wambaza ngo Imana izivuye hehe, Imana irabireka bikaba kugira ngo ubuhamya buzaboneke, buzabe inyigisho izigisha abandi bantu. Uyu munsi impamvu turimo kuvuga ibi ngibi ni uko Imana yabiretse, birabanza birazamuka bigera ku rwego byandikwa, bigera ku rwego bitegurwa. Iyo Imana iza kubiburizamo mbere, inyigisho ntabwo tuba tuyifite uyu munsi, ariko uyu munsi turayifite kubera ko Imana yihanganye, ngo igaragara nk'idahari ariko ibihari. Inshuti yanjye, reba ngo mbaye nkuretse akanya gato, ariko nzongera nkugarukire nkufite iyi mbabazi. Yesu nashimwe. Muri icyo gihe Hamani yari azi ko Abisirayeli n'Amani bafite, yari azi ko Abayuda Imana yabataye, yari azi kuba kubera ko ari n'impunzi bari mu gihugu kitari icyabo, babayeho nabi, nta buzima, arabarusha uburenganzira, yumvaga ari abantu Imana yaretse. Ndagira ngo Imana yacu ntabwo yatureka kuko turahabaye. Igihe kigeze rero, nihuse cyane ngo ku murongo waho wa gatandatu, igihe bwari buke mu gitondo Abayuda bagapfa, igihe bwari buke mu gitondo Hamani agafata Morodekayi akamubamba ku giti yari yashinze mu rugo. Ngo iryo joro umwami buri bitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge yanditswemo yuko Morodekayi ariwe wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Morodekayi wo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Yesu nashimwe. Muri icyo gihe, igihe bwari buke mu gitondo Morodekayi agapfa, igihe bwari buke mu gitondo Abayuda bagashira, ngo muri iryo joro Imana umwami buri bitotse. Yesu nashimwe cyane. Ubwoko bw'Imana, muri iryo joro ngo buri buke mu gitondo umwami aryamye ibitotsi biranga, umwami asinzira ibitotsi biranga, yajya kuburira ibitotsi bikanga kuza, yarambika umutwe hasi bikanga, akibaza niki cyabaye mu buzima, ntabwo yari azi ikirimo kuba. Nshuti y'Imana, nagira mbwire ngo mu isi y'umwuka, iyo abantu bahagaze basenga, hari ahantu hagera umuntu uri bufate icyemezo akabura ibitotsi, akibaza ibimubaho akabiyoberwa, ntarwaye ngo ararwaye, nta kibazo afite kimuhangayikishije, ariko amasengesho y'abera, amasengesho aherekejwe n'imirimo bakoze, uwo munsi biriyegeranya, ubwabyo bigahinduka umuriro, bikamutwika, yajya kuryama ibitotsi bikabura. Mu gihe yagera mu nzu bikanga, ngo ageze aho abanga ariko sinzi ikibazo mfite, sinzi icyabaye, arahamagara, ahamagaye bagaragu baraza, ariko ngo nimugende mu nzu anire ngo cya gitabo tujye twandikamo udutendo dukomeye twakoze ibwami.
ya mirimo yagiye ikorwa n'abantu mu kinzanire ngo uwo mwanya bakicizana ntabwo ntekereza ko ibwami hari igitabo kimwe hashobora ko hari ibitabo byinshi hari by'umutungo byari bihari ntabwo ari byo yasabye hari birimo ayandi madosiye menshi ntabwo ari byo yasabye ariko yasabye icyanditsemo imirimo ndagira ngo mbabwire ngo toro ry'Imana muri iki gihe turimo itoro ni muhagarare musenge Imana igiye guhagarara ku mirimo imirimo yabere igiye kugaragara imirimo y'itorero igiye kugaragara imirimo y'abasenga igiye kugaragara imirimo yari yarahishwe igiye kugaragara ibyari byaratabamye bigiye gukurwayo ibyari byarashinguwe bigiye kugaruka ibyari byarirengagijwe bigiye guhabwa agaciro ibyari byarajugunywe mu bubati bigiye gukurwayo imirimo y'itorero igiye kujya hagaragara ibyari byarahishwe bigiye guhishurwa ibyari binyoma bigiye kugaragara ukuri kwabyo kugiye kugaragara Yesu nashimwe cyane Uwo marabwo ni muzane igitabo barakiza bakizanye ngo ararambura ngo arambuye agira ahantu handitse izina ry'umugabo witwa Morodekayi wa wundi bari bubambe mu gitondo ngo arareba aravati hari uyu munsi narengiye gupfa hari uyu munsi byari birangiye abagabo nizeraga bari bene wacu bari bangambaniye narengiye gupfa bari bateguye umugambi wo kunyica uyu munsi simba nyiriho uyu munsi simba nyiri umwami iki cyubahiro mfite simba nkigifite iyi ntebe nicayeho simba nyicayeho ukuguntu meze simba meze uku nguku uyu munsi muba mwaranshinguye uyu munsi niba wabicaye muri uyu mwanya bashaka kunkuramo uyu munsi mba ndi hehe warabanga ariko uyu mugabo harya bahehe uyu mugabo witwa Morodekayi twamuhaye iki hano barabati nyagasani ntacyo yahawe aracyicara hano n'undi aracyakora imirimo yakoraga nta promotion yahawe nta shimwe yahawe nta kintu kimwe yakorewe n'abari bati ntago bishoboka umuntu wakije ubuzima bwanjye umuntu wandokoye umuntu wankuyeho narindi umuntu we ntari nanazi utari hafi yanjye ariko abangaba nari narigije hafi yanjye ajyo ricyatumye umwami akurura uyu munyamahanga uyu nguyu witwa Hamani nuko abangaba bari bamaze kumugambanira abantu bari bene wabo bara abantu ba hafi mu muryango yiwa bari bene wabo bara bene igihugu cyabo bara abantu bahuje ubwoko bara abantu yizeraga cyane arangira avuga ati n'umuntu bangaho ntabwo nkibizeye ahamagara uriya abari bazamura mushyira hejuru abanga ibintu ndabigirana abanga ibintu ni ibiki uyu nguyu uwankijije ari he uwankijije ari he barambwiye ngo arikora hari none se amaze guta amaze kurokora ubuzima bwanjye amaze kunkiza yahawe iki barambwiye ngo ntacyo yahawe Hacyo yahawe ati ntacyo hati ntabwo bishoboka ngo ninde muntu uri hafi ati ariko Hamani araje muri ako kanya Hamani yaraje Yesu we icyo gihe muri ako kanya umwami yabazaga ngo ninde uri hafi Hamani yaraje aje kubwira umwami ko atwaye Morodekayi agiye kumubamba kuri cya giti mbega ukuntu Imana itangaje mbega ukuntu Imana ari nziza mbega ukuntu Imana ikomeye muri icyo gihe igiye bira muri akukaye umwami arimo yibaza arimo areba imirimo ya Morodekayi nicyo gihe Hamani udafite n'imirimo igaragara yari yarakoze ahantu hatagaragara gatendo Hamani yari yarakoze katunya zamurwa hatagaragara imirimo ikomeye yari yarakoze uwakoze imirimo yari agiye kwicwa utarakoze agiye kumwica naye imubwire ngo intambara zitoro na Antikristo za Kristo na Antikristo za satani n'itorero zabayeho kuva kera na niyo umunsi ziracyakomeje ubuzima bwa satani n'ubuzima bwa kristo satani abahiga na niyo umunsi baracyahigwa ariko nagira ngo mbabwire ngo hamwe n'imana dusenga hamwe n'imana dukorera nta kintu dushobora kuba satani yaduhize kera satani yahize abarokore kuva kera ariko yarananiwe uyu munsi rero nagira mbabwire ngo bwoko bw'imana nimuhagarare hamwe nimuze twambara imbaraga nimuze dusenge nimuze twirukana iyi dayimoni satani yazanye nanone iyi ni iyindi ntwaro nanone satani yazanye iyi ntwaro ya covid-19 ni ntwaro satani yazanye kugira ngo nandize itorero ry'Imana ni ntwaro satani yazanye kugira ngo atubuze gusenga nimuze duhagarare dusenge nimuze dushikame dusenge Imana nimuze twirukane iyi dayimoni kuko n'ubundi satani ararwana ariko ntabwo ajyanesha muri ako gahe yari ari aho ngaho umwami aravuga ngo nimuzanire ndashaka kumenya iyi mirimo bwoko bw'Imana harageze ngo imirimo y'itorero igaragare harageze ngo duhaguruke twambare imbaraga z'Imana harageze ngo duhagarare tuvuge Imana harageze ngo duhagarare tuvuge imirimo y'Imana kwirahari
niba Morodekayi yararokotse kubera umuri akantu kamwe yakoze ko kurokora ubuzima bw'umwami wari ugiye gupfa. Ese uyu munsi itorero rya Kristo ryarokoye ubuzima bw'abantu bangana iki? N'abantu bangahe abari bagiye abo kwa muganga basezereye, abari baratashye mu rugo bagiye gupfa babarambikaho ibiganza bagakira uyu munsi warahari, abari barabaye ibitambo by'imiryango y'iwabo barabajyanye kuzimu, itorero ryabakuyeyo uyu munsi barahari, imirimo y'Imana irahari, abari bararwaye indwara zikomeye cyane uyu munsi barahari, n'abagabo bo kubihamya barashima, abari baraziritswe n'abarozi barabujije kubyara atari ubugumba ngo n'ubugumba, abari baraziritswe n'imbaraga z'ibitambo by'iwabo, abari baraziritswe n'abarozi barabujije kubya, uyu munsi bafite abakwe n'abakazana barujukuruje. Mwahagurutse tukavuga imirimo y'Imana. Itorero ry'Imana rifite imirimo itace, ifite imirimo. Umurimo nabuze ngo niyo isios ni inyanja zahinduka wino, ibyatsi bigahinduka uducumu tw'abanditsi, ijuru rigahinduka impapuro, nta wabona aho bikwirwa. Uyu munsi tuvuye ngo twandike imirimo y'Imana, iby'Imana yakoze, tuvuga imirimo y'itorero, ntabwo byabonaho bikwirwa nshuti zima, ntabwo byabonaho bikwirwa, ntabwo byabonaho bikwirwa. Uwakubwira ngo byandike ntiwabonaho bikwiza. Ubuhamya turabufite, ibimenyetso birahari, ibihamya byabyo birahari, ibifatika byabyo birahari. Uyu munsi ntabwo dushobora gukangwa, ntabwo Hamani yadutera ubwoba, iyi koroni izagenda, nta joro ridacya. Uyu munsi aradutera ubwoba, ariko harageze ngo uyu munsi nagira ngo mbwire ngo imirimo y'itorero igiye kwibukwa. Sinashimwe cyane. Uyu Morodekayi ndinde, uyu Morodekayi n'itorero, Hamani ni Satani, uyu ni Hamani ni dayimoni irwanya itorero. Morodekayi ninde ni abarokore n'abacunguwe, uyu Hamani ninde ni umwuka wa Satani urwanya abarokore. Ni nka cya gihe cya Dawidi na Goliyati. Dawidi yaje ari umwana mutoya, yaje agaragara nk'udafite imbaraga, Goliyati yari afite ibigango, yari amenyereye kurwana. Uwo munsi bari bazi yuko Abafilisitiya bagiye kubyina bagaselebureti nk'intsinzi ku Bayisirayeli, ariko dufite Imana idakorana n'ibituza binini, dufite Imana idakorana n'igihagararo cy'umuntu, dufite Imana yirwanirira, dufite Imana ishobora byose. Iyo yadushoboje cya gihe, iyo yabanye na Dawidi agatsinda Goliyati, iyo yabanye na Morodekayi, uwo munsi umwami akabura ibitotsi agahamagaza ibitabo by'ubucurabwenge ajya gusoma agasanga handitse imirimo ya Morodekayi. Uwo munsi imirimo ya Morodekayi yakoze yatabaye ubwoko bw'Abayuda bose. Ndagira nkubwire ngo uyu munsi ubwoko bw'Imana, uyu munsi itorero ry'Imana, imirimo twakoze, imirimo y'itorero ryakoze, imirimo umwuka w'Imana yakoze, imirimo Yesu Kristo yakoze, ubuhamya bw'itorero burahari. Ntabwo Satani azadukanga ngo bishoboke, ntabwo ntibizakunda, hamwe na hamwe bizangira ahangaha bikundira ahangaha. Ntabwo bishoboka, kuko uyu mwuka wa corona ni dayimoni mbi cyane, tugomba guhagarara, kandi igisubizo cyayo kigomba kuboneka mu itorero. Niba abaganga babuze umuti, niba ahantu hose byananiranye, itorero nirihaguruka risenge, hanyuma twirukane ni dayimoni. Ko imirimo yacu tugiye kwibutsa Imana imirimo, nitwibutsa Imana imirimo, uretse ko n'Imana itajya yibagirwa. Ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo bibutse Uwiteka ntimugahweme. Uyu munsi tugiye guhagarara twibutse Imana ibyo yavuganye natwe, tugiye guhagarara twibutse Imana imirimo, tugiye kubwira Imana imirimo y'itorero. Uyu munsi turagira ngo Imana mu byicaro byayo, mu cyubahiro cyayo, mu kwera kwayo, mu bumana bwayo, mu mbaraga zayo, uyu munsi reka intebe y'Imana inyeganyege, kubera ko ubuhamya bw'abera bugiye kuzamuka, amasengesho bagiye kuzamuka, imirimo y'Imana yakoze bagiye kwivuga. Abaceceka nimuhaguruke muvuge, abari baratinye nimuhaguruke muvuge, nimureke tuve gukomera ku Imana. Imana yacu dutabare ubwoko bw'Imana. Murakoze cyane abari bakurikiye. Imana yongereho umugisha. Nawe unkurikiye aho uri hose, waba uri mu Rwanda, waba utari mu Rwanda, haguruka, hagarara ku mirimo Imana yagukoreye, hagarara ku gitangaza wabonye, hagarara ku masengesho, hagarara ku masezerano. Nawe uhamagara Imana iri mu ijuru, wibwire ngo mwami Imana, dukumbuye guterana, dukumbuye kukuramya, dukumbuye kuguhimbaza, dukize iyi dayimoni, reka uyu mwuka mu butuva imbere, reka iyi dayimoni yigireyo, twongere duhurire mu nzu y'Imana, dusabane n'Imana, dusenge Imana, twongere twibuke ibihe byo gusenga n'Imana. Nagira ngo aho uri haguruka, wiryama, wisinzira, ntabwo tuzasinzira kugeza igihe mu nzu y'Imana hazagarukira amashimwe. Urakoze mwami Yesu, icyubahiro ni icyawe, shimwa kandi uhimbazwe kuri Imana y'ibihe, utegeka iminsi igasimbura iyindi. Reka mwami wongere uduhe ibihe byo kwishima, wongere nyir'ibihe byose, utwigaragarize nk'Imana. Wewe uhabaye icya gihe na n'uyu munsi wahaba, icyubahiro cyose n'amashimwe no gukomera n'ibyawe, mu izina rya Yesu, amen.